Ibihano by'umubiri byakuweho ku isi yose mu bihugu byinshi kubera ingaruka mbi bigira ku buzima bw'umwana, ku mibanire ye n'abandi ndetse no ku myitwarire yo mu gihe kirekire. Dore impamvu nyamukuru. Kwica uburenganzira bw'umwana. Umwana agomba gufatwa nk'umuntu ufite uburenganzira bwo kutagirirwa nabi. Ibihano by'umubiri bibangamira ubwo burenganzira. Impamvu ya kabiri ni ukubangamira iterambere ry'ubwonko bw'umwana. Inyigo zagaragaje ko ibihano by'umubiri bihungabanya imikorere y'ubwonko bw'umwana, bikaba byatuma atabasha kwiga neza no kumenya gukemura ibibazo byo mu buryo bwiza. Impamvu ya gatatu ni uguteza imyitwarire mibi. Aho guhindura imyitwarire, ibihano by'umubiri bituma umwana yiga urugomo cyangwa akumva urugomo ari rwo rwakemura ibibazo bye byose, kuko abona uburakari bukemurwa n'ibikorwa bibi. Impamvu ya kane ni uguhungabanya imyitwarire hagati y'umubyeyi n'umwana. Umwana wahanwe mu buryo bw'umubiri ashobora gutakariza icyizere n'urukundo ku mubyeyi we, akabona ko umubyeyi we ari umwanzi we aho kumufasha we. Impamvu ya gatanu ni uguhungabanya ubuzima bw'umwana muri rusange. Umwana ashobora guhanwa mu buryo bukabije, agira ibikomere ku mubiri no ku marangamutima, rimwe na rimwe bikaba byamuviramo uburwayi bwo mu mutwe. Impamvu ya gatandatu ni uko bino bihano bigira ingaruka mbi ku mubiri. Ibihano by'umubiri bishobora kugira ingaruka mbi ku mubiri w'umwana. Umwana ashobora kugira ibikomere cyangwa ubumuga igihe ibihano bikoreshejwe nabi. Hari abana babikomoramo ubumuga ndetse n'urupfu. Ku mitekerereze kandi, umwana ashobora gukura yumva ko ibibazo byose bikemurwa n'urugomo, bikaba byakwangiza icyizere umwana agirira abantu bakuru. Ku mibanire kandi, bitera urwikekwe hagati y'umubyeyi n'umwana, bikangiza urukundo rwagombaga kubaranga. Byangiza uburyo umwana agira inshuti mu buzima, kuko ashobora gukura yitinya cyangwa yifitemo umujinya. Ku myitwarire kandi, umwana wahanwe kenshi mu buryo bw'umubiri akura afite imyitwarire itari myiza, nk'urugomo, ubugome cyangwa kwanga kumvira amategeko. Hari n'abakomeza gukora amakosa nk'uburyo bwo kwihimura ku babahannye. Ibihano by'umubiri bishobora gutera agahinda gakabije cyangwa kwiyumva nabi. Nubwo bimeze bityo kandi, hari uburyo bwo guhana bwemewe. Ibihugu byinshi byashyize imbere uburyo bwubaka mu guhana abana. Muri ubwo buryo harimo guhana umwana hakoreshejwe ibiganiro, kuganira n'umwana ku byabaye no kumufasha kubikosora, kumwereka ingaruka z'ibyo yakoze, kumwigisha kubazwa ibyo yakoze aho kumukubita, kumuha umurimo ukosora ikosa, gutunganya ibyo yangije cyangwa gukora indi mirimo ifitanye isano n'ikosa yakoze. Ikindi ni ukumwima ibintu akunda by'igihe gito, kumubuza gukina cyangwa gukora ibyo akunda mu gihe runaka. Ibihano by'umubiri byakuweho kubera ingaruka mbi bigira ku buzima bw'umwana no ku muryango muri rusange mu bihugu byinshi. Guhana umwana bigomba kuba umwanya wo kumwigisha, kumufasha kwikosora no kumwereka uburyo bwo guhitamo neza. Ibihano byubaka nibyo bifasha abana gukura bafite uburere bwiza, urukundo n'ubushobozi bwo gufata ibyemezo. Kanda subscribe, ukore comment, like na share, tujye tubana mu bindi biganiro. Nitwa Charles Gahigana. Hasta la vista.